ariko Imana yo ihagarara hagati yawe n'ikibazo igatumbirana n'ikibazo. uko niko byagenze Abisiraheli bageze i Yeriko yari ikomeye, Yeriko ngo yari imenye dari, hejuru kuri dari hari hatuye abantu ibihumbi, ariko Imana yo kabya ngo ntiyakangwa no gukomera kwa Yeriko, iha agaciro ibyo yabwiye Abisiraheli. Ndashimira Imana idakangwa na Yeriko. Ibitarakwishe cya gihe utarabatizwa, cya gihe utazi indyo n'imoso, ibitaragushoboye ico gihe ntabwo uyu munsi Yesu mwamenyanye bikigushoboye vuga ngo ntabwo bizanshobora. Tera haleluya nta kibazo. Yesu ati yibujijwe niyo njyewe nemerewe kunyuramo, kubw'ibyo iyo abantu batanyuramo njyewe niyo ndanyu. Uyu Yesu twiringiye ntabwo anyura aho abantu banyura. Nico cyatumye Imana yabwiye Kuro ngo Kuro, njyewe ntandukanye n'abantu. Abantu barakubwira ngo tukuri inyuma. Waba ufite ubukwe ati ufite ubukwe kuri 18 17 uzamamagare nkuri inyuma. Hari umuntu wakinkoze ndi gutegura ubukwe nsigaje iminsi mike. Ndashimira abantu bose tugiye kubana muri uyu mwanya, mwese Imana ibahe umugisha. Byarenze ubushuti, ubu turabavandimwe. Abantu bambonyeho bwa mbere, nitwa Vestine Nyirapasika, ndi umugore ufite umugabo n'abana 4. Ku izina ry'icubahiro nitwa Mama Baraka. Ndi umukristo mu itorero rya ADEPR, hanyuma ndi umuturage utuye mu mujyi wa Kigali. Nazanye n'umushitsi, mfite umukobwa wanjye twazanye, reka haguruke abasuhuze. Ndavuze ngo ni umukobwa wanjye, mbona abantu batangiye kurebana ngo ariko se ko ari muto yamubyara. Mperutse kumubera marene. Abantu twahoranye nabasekeje, nababwiye ni ubu ni ngewe ufite tayi igezweho, ninjye uri kuryosha amafoto. Twazanye n'umushoferi. Reka tere haleluya. Mperuka hano ndi kuzana moto. Muri kuyobora umumotari ngo komeza imbere ngo kata. None uyu munsi baduhaye parikingi. Ndashimira Imana ko ari Imana ishoboye byose. Ni Imana ireba n'ibitariho bikabaho. Ni Imana ishoboye byose. Ni Imana ishoboye byose. Nahoze ndabwira abantu twaye turi kumwe, ndababwira ni ngewe igihe cyose ni cy'ahantu heza, igihe cyose nagize umugisha nk'abandi mu ndege, dore ko nejo bundi nari mfite urugendo. Noneho naje nicaye muri VIP. Naye ndi kubwira abantu twaye turi kumwe, ngewe narunamye, ntago nigeze nishima, ahubwo narunamye tekereza ku Mana, tekereza kera hanjye, tekereza bidashoboka, tekereza ntabyo mbona. Ndavuga ni Imana uzandinde icyatuma wicuza. Ndashimira Imana rero, ndabakunda. Maze iminsi mfite ubutumire bwanyu, nafashe umwanya wo gusenga. Munyemerere turambure Bibiliya, gusa ndabakunda.
umuyobozi wa gahunda yavuze ngo murankunda ariko ndabakunda. Ahantu narindi ndababwiye nti ndagiye kandi ubwo naraye mu ntara ntago naraye mu rugo, ariko ngeze mu rugo ndi kwiruka. Ndavuga ni Imana, nta mpamvu nimwe yatuma nica umurimo wawe. Nari naniwe, urumva urugendo naruvuyemo ku wa mbere, ejo ku wa kabiri njya mu ntara, niyo naraye. Nari naniwe, nari nakaryamye nkaruhuka, ariko nabwiye shoferi nihute, nta mpamvu nimwe yatuma nica umurimo w'Imana. Gute se ariho biva? Kagasura dufite ni Yesu, ibi byishimo dufite ni Yesu. Batwibaza ariko barahebye, hahirwa uwacaniwe n'Imana. Kuko uwacaniwe n'Imana iranamwenyegereza. Ntabwo muri kuririmba, yewe niho biva, niho biva. Mureke twizirike ku Mana. Imana irahemba, Imana irahemba, Imana irahemba. Ni Imana igutoragura ititaye aho igusanze. Twageze mu gakiza kawe, twasanze ari ico kigo nderabuzima. Imana ikwemera itakubajije amashuri, Imana itakubaza ngo uri mwene nde, itareba ku bazigaba n'abagesera n'abega. Ni Imana ishoboye. Iyi Mana irashoboye. Iyo dutanze ubuhamya usanga abantu ngo ariko nabo barakabye. Waba utavuze neza y'Imana ukavuga iki? Nahoze ndi kubwira abantu, umupasiteri aherutse kumpanura arambwira ngo uri kuvuga ngo Imana ngo ngigwaye imodoka ngo izanye n'indi. Nahoze ndabwira abantu n'ubu mvuye muri mitasiyo, nari mwene nde, niza ngahe. Byavuye kuki? Kugushaka kw'Imana yonyine. Nzayivuga aho bayivuga nabi, nzayivuga neza, ntizabura abakozi mpari, nzahagarara mu cuho. Niba hari ikintu kiryohera Imana ni ukuyivuga neza. Bahoze baturirimbira ngo Daniyeli intare zaraje mu rwobo, nazo ziricara zirasenga. Mu rwobo nazo zirasenga. Byatewe n'iki? Biravuga ngo nuko marayika w'Umwami Imana araza mu rwobo. Marayika w'Umwami Imana ni Yesu. Yarazanywe n'iki? Uwitwa Daniyeli yamuvuze neza mu bibazo. Niba hari ikintu kiryohera Imana ni umuntu uyivuga neza mu bibazo. Iyo uyivuze neza mu bibazo irururuka, ikazi kubaka igikuta hagati yawe n'ikibazo. Aba bantu ko batanyumvise ndabagira nte? Iraza ikubaka igikuta hagati yawe n'ikibazo. Abantu bagatekereza ngo ikibazo kirakwica, na ikibazo cyaje gukabakaba kigakora mu mugongo w'Imana. Niyo mpamvu utari waba uko abanzi bashaka. Bagutega imitego, bakaja kuzana amarozi, bakagusebya, bagatungurwa no kugusanga aho batari biteze kuzaba uhagaze. Haguruka utere haleluya. Pande zose urahari Imana, pande zose urahari Imana we. Ihutisha ingoma. Ubana n'abatuye Kigali, ukabana n'abantu bari mu ntara we. Pande zose urahari Imana,
impande zose urari Imana we. Burya ubana n'ababyaye abana benshi ukabana n'umuntu utari wabyara. Impande zose urari Imana we. Impande zose urari Imana we. Mana we, impande zose urari Imana we. Impande zose urari Mana we, impande zose urari Imana we. Murekeraho. Ni Imana ibana n'umuntu wabyaye abana benshi, ariko kandi ikabana n'umuntu utari wabyara. Ibana n'abantu batuye i Kigali, ikabana n'abantu batuye mu Mutara. Ni Imana ibana n'abarara muri etaje, ariko ikabana n'abagikodesheje. Ni Imana ibana n'abazungu ikabana n'abazunguzayi. Ni Imana ibana n'abafite amamodoka ikabana n'abantu bagisaba rifuti. Ni Imana ibana n'uwavutse muri benshi ikabana n'uwavutse muri bake. Yikomera amashi. Satani kuko ari umwanzi anteza ibibazo byinshi, ubukunzi no kwigunga, ubukene ndetse n'indwara, gupfusha no kwiganyira, abazi baguruse kurwanya. Ari ku ijambo ryawe rikankomeza umutima, Mwami wanje Yesu uri ngabinkingira. Ari ku ijambo ryawe rikankomeza umutima we, Mwami wanje Yesu uri ngabinkingira. Amen. Ari ku ijambo ryawe rikankomeza umutima, Mwami wanje Yesu uri ngabinkingira we. Ari ku ijambo ryawe rikankomeza umutima, Mwami wanje Yesu uri ngabinkingira. Umuntu uri kumva afashijwe atere haleluya. Haleluya. Amen. Ndabakunda n'umutima wanjye wose iyo mbonye ubutumire bwanyu. Ndabakunda mbivugiye ahera. Ndabakunda. Kadusome ijambo ry'Imana. Ndikumva mfashijwe. Ndimo mbona hano hari abamarayika bafite amajeto bari guhereza umuntu wese turi kumwe mu iteraniro. Imana irambwiye ngo aya majeto navuguruza umugambi wose wa Satani. Agashigikira icyo Imana igambiriye kuri wowe. Dusome ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu uko bwanditswe na Mariko. Turasoma ibice 5 narimba kumbuye cyane. Ibice 5 umurongo wa 14 turasoma n'uwa 15 turamanuka hepfo tugeze ku murongo wa 20. Haravuze ngo ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu uko bwanditswe na Mariko ibice 5 umurongo wa 14. Titire y'amagambo iravuze ngo Yesu yirukana abadayimoni benshi mu bantu. Abungeri bazo barahunga babibwira abo mu midugudu n'abo mu ngo baraza kureba uko bibaye. 15
bageze aho Yesu ari basanga uwari utewe n'ingabo z'abadayimoni yicaye yambaye afite ubwenge nk'abandi, baratinya. Ababonye ibyabaye kuri uwo muntu n'ingurube babitekerereza abandi, bahera ko baramwinginga ngo ave mu gihugu cyabo. Akikira mu bwato, wa muntu wari utewe n'abadayimoni aramwinginga ngo bajyane, ariko ntiyamukundira, ahubwo aramubwira ati witahire ujye mu banyu ubabwire iby'Imana igukoreye byose nuko ikubabariye. 20. Aragenda atangira kwamamaza ikadekopoli. Ego ibyo Yesu yamukoreye byose, abantu bose barumirwa. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Tugiye kuganira ku ijambo rivuze ngo ineza ya Yesu si ya none gusa, ahubwo irasanzwe. Ineza ya Yesu si ya none gusa, ahubwo irasanzwe. Yesu ni umugabo mwiza, niwe wenyine wemeye kwishiraho indushi. Tumenyereye ko abantu bakunda ufite, ariko Yesu niwe wenyine wemeye kwishiraho indushi. Abo bataye, abo bavuze ko bidashoboka, abo bavuze ko bari inyuma y'umurongo, niwe wavuze ngo rata yemwe abarushe, abanzwe n'imiryango, abajugunywe nabo bari bazi ko bazabafata. Haravuga ngo mwese, ntiyavuga 20, ntiyavuga 40, avuga ngo mwese. Ntiyavuga abo mu Rwanda gusa, ahubwo amenya ko no muri Amerika burya habaye indushi. Uzi ko naho zibayo? Aba bantu ndabagira nte? Naho zibayo. Nukuri kw'Imana twagiye Dubai, batangiye ngo turazanye ibya Dubai kandi hose nkanje nari kugerayo ngejejwe yo nande. Tuje turabwizanya ukuri. Ewe aya mbese agize ngo biba byoroshe, itabyemeye ntiwagenda. Noneho tugeze Dubai, umubyeyi twari twajyanye abaravuze atumva rero namwe muje gushopinga nk'abandi kugira ngo nimugera mu rugo abatware bamenye ko mwuriye indege n'abana kandi babimenye. Igihe turi gushopinga, noneho ngiye kubona mbona abakarani ba Dubai n'abazungu. Abo turi kumwe mbanda babwende nozi ko n'abazungu harimwe abakarani we. Nkabona niyo bari gusunika utugare twacu. Burya rero no muri Canada indushi ziriyo, no mu Bufaransa n'ahandi hose. Izo zose Yesu yaravuze ngo yemwe abarushe n'abaremerewe, abakubitamwe amabaza ariko baremerewe, abakubita amacongo ariko baremerewe, avuga ngo mwese muze munsange ndabaruhura. Umva mutananiwe mwamukomera amashi. Uzi ko ari we wenyine wemeye kwishiraho indushi we. Ubundi iyo ubaye imfubyi abantu baravuga batumva amarira y'imfubyi ntawayakira, akakwishurira ukwezi kumwe, ukwezi kwa kabiri atumva rero na Sebiduki nawe yatsinze, na Nyiramajeri nawe araja muri Amerika, ihangana ubwo urashaka undi muntu ugufasha. Ariko Yesu we yaravuze ngo ni njyewe se w'imfubyi. Izavukiye mu kiraro, izavukiye kwa Nyirinkwaya, aho uvuka ntihakuraho umuruho, umuruho ukurwaho na Yesu. Amashuri ntiyakuraho umuruho,
ntabwo umugabo mwiza yakuraho umuruho ukurwaho n'umwami w'abantu. iyo ubaye umupfakazi abantu bose baravuga ati nta wamushobora. abagore b'inshuti bagatangira batumva rero muzi ko umugabo we twamushinguye, ngo rero nimukomeza gukundana nawe arahita baka abagabo banyu bagahita bagucikaho. ariko Yesu we yaravuze ngo rata ndi umurengezi, haleluya, ndi umurengezi w'abapfakazi, mumukomera amashi. niwe wenyine ugusanga mu bibazo, akikorera ibibazo akaguha igisubizo. ntiyagusanga utyo ngo agusige utyo, anyuranya amaboko. haleluya. birimo n'ibitangaza Yesu yakoze ni byinshi, tuzabivuga dukomeze kubivuga, ariko mureke mvugemo igitangaza kimwe yakoze. yakoze byinshi, muri byinshi reka tuvugemo kimwe. aha ni mu gihugu cy'Abamagadalena, hari harimo umuntu urwaye. ahantu hose uzasoma muri Bibiliya ugasanga haranditse ngo umuntu, batavuze ngo umugabo cyangwa se umugore. abahanga bavuga ko uwo muntu aba ari igitsina gabo, aba ari umugabo, ko twebwe abagore ntabwo twabarwaga uretse Yesu watugiriye neza. uzasoma mve ngo Yesu yagaburiye abantu ngo 5,000 ngo abana n'abagore ubwo twebwe twari ibiki. ariko Yesu we, none ba nyira Pasika bari gufata mikrofone bakabwiriza. mundeke ndirimbe nahuye na Mesiya, kandi guhura Curanga. na Mesiya si bisanzwe, uwahuye nawe ahinduka mushya. kandi mwari muzi narahindutse ubundi mushya. nimundeke ndirimbe nahuye na Mesiya, kandi guhura na Mesiya si bisanzwe, uwahuye nawe ahinduka mushya. kandi mwari muzi narahindutse ubundi mushya we. nimundeke ndirimbe nahuye na Mesiya, kandi guhura n'uwo Mesiya si bisanzwe, uwahuye nawe ahinduka mushya. kandi mwari muzi narahindutse ubundi mushya. murekeraho kuko amasaha aragiye. ariko gutinda mu bitaro tuzatinda mu rusengero hoshe. noneho rero abahanga bavuga ko uyu muntu ashobora kuba yari umugabo. uyu muntu yari yararwaye uburwayi bukomeye, ngo yararaga avuza induru amanywa nijoro. hanyuma ngo bagerageza kumuboha, ingoyi yose bamubohesheje akayica. agera ku rwego atora amabuye akazajya yikeba. birangira avuye mu bantu ajya kuba mu irimbi, ngo akajya yibera mu mva. uyu muntu wabaga mu mva yari akigira abashangazi, hari ba tantine bari bakimusura. ubu bamuyomba koko bagusurira usororo. n'iterana ry'amabuye ngo bituma kubera amahane yagiraga ari mu iryo rimbi, bituma bavuga ngo kugira ngo atazagira ibyo yangiza cyangwa akagira uwo yangiza, baravuga ngo uwafata icapa kibuzanye iyi nzira, tukavuga ko hari ikibazo hatazagira uyu muntu yangiza, bafata icapa. nubwo nize make, ariko iki cyapa gishobora kuba cyanditseho ngo danger de mort. uzi ko biri kuza we. uhegereye ariko mana we, ditelos odama hizo again twitgima ayuzopi vine.
Leus contempla adrompe faigenance. Mu bigaragara mufite urusengero rwiza, ariko mbonye urundi rutaruru. Ushobora kuvuga ngo uru rusengero ko ari rwiza cyane, ariko ngewe mbonye urundi rutaruru. Kandi mbonye amaboko aruteruye afite imbaraga. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo mbwirire abantu muri kumwe mu iteraniro ngo nje kubaka umurimo wanjye ku buryo buri wese azamenya ko ndi Imana isapotinga umurimo wanjye, titaye ku mubare mwinshi cyangwa se ku mubare muke. Mbonye harimo abamarayika bagenda baha abantu imitsima, bakabaha na divayi. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo Imana irinze abantu kugwa ubusa. Bora abantu bahinduranya nihangane guhinduranya amadini nk'aho umuntu ari guhinduranya umwambaro. Imana itanze imbaraga zituma abantu barindirira icyo Imana yababwiye, ariko baraho Imana yabategetse kuba. Ko nabonaga hari ibisubizo bije bigasanga ba nyirabyo baragiye, bikongera bikisubirirayo, ariko abaharindiriye. Mbonye urusengero rwiza cyane. Uru rusengero ndarubo ruri hamwe n'amashuri ya Imana izabateza inamwe mwubake n'ibitaro. Ibi mbihanuye mpagaze hano. Umuntu wese twabanye muri aya materaniro ahuye n'ikimenyetso cy'ibyiza, ahuye n'ikimenyetso cy'ibyiza. Uyu mugoroba uwuzirikane, uyu mugoroba uwuzirikane. Mbonye hari amadosiye yaheze ahantu, imashini izamuye. Mbonye hari imyambaro yasaziye ku bantu, marayika bibakuyemo. Hari igihe umuntu asazirwaho n'imyambaro, abantu bakabona ahinduranya, ariko yarasaziweho n'imyambaro. Imana ikuyeho imyambaro mibi, yambitse abantu bayo imyambaro myiza. Imana irambwiye ngo abanyamahanga bagiye kuzajya baza kubaririza. Umuntu yurira indege z'ababwire ngo nge narafashijwe ndi online, bitumye nzambatirijwe hano. Gufungura insengero mu bindi bihugu byo ndikona inzira ihari, kandi ndikona hari byatangiye. Imana ishigikiye. Muri aho ntabwo bwari bwira ngo dutahe. Noneho rero muracyari hano, ariko mwari munkumbuye. Ndi kubibona, ndi kubibona rwose. Noneho rero iki cyapa bashizeho bituma nta muntu wongera kunyura muri ya nzira. N'abana baba bari gukina imipira babona cyapa babate handitse ngo danger damo. Akana katazi igifaransa n'icyongereza kati bivuze ngo iki, kandi kati ngenda bisobanukiwe. Haranditse ngo uhegereye arapfa. Akana kati reka singiye gupfara. Bituma n'abana bacika muri iyo nzira, ntiyagira umuntu n'umwe uyinyuramo. Ariko Yesu yicaranye n'abigishwa arababwira ngo tuje mu gihugu cy'Abamagadalene. Ariko Mana we, abigishwa bati rero tugende, ariko hari inzira itanyurwamo n'abantu. Yesu ati muvuze ngo iki? Bati turi kukwibutsa ko hari inzira ibujijwe. Yesu ati ibujijwe niyo njyewe nemerewe kunyuramo. Kubw'ibyo iyo abantu batanyuramo, njyewe niyo ndanyu. Uyu Yesu twiringiye ntabwo anyura aho abantu banyura.
nico cyatumye Imana yabwiye Kuro ngo Kuro ngewe ntandukanye n'abantu. Abantu barakubwira ngo tukuri inyuma. Waba ufite ubukwe ati ufite ubukwe kuri 18 17 uzamamagare nkuri inyuma. Hari umuntu wakinkoze ndi gutegura ubukwe nsigaje iminsi mike, nagiye gusengera ahantu hitwa ku kabari, hari ubuvumo bwitwa Dubai, ni hariya kuri Nkamira neza. Noneho turi muri ubwo buvumo, urumva nayo ndi kwitegura gukora ubukwe, ntera amakorasi ndabwiriza, yewe ndasarara. Ndabwana aba bantu rwose twabanye bagiranye ibihe byiza, bagize ibihe byiza. Nuko ngiye kubona bona umupapa arambwira ati madame, ubwo yarazi ngo ndi umudamu, ndi hoya ndi umukobwa. Aturi umukobwa ni kora initeze ibitambara nakenyeye ibitenge nyine ndi mu butaha. Aturi umukobwa nti ariko ndi kwitegura kubivamo, mfite ubukwe ejo bundi. Atufite ubukwe ni ati nshingiye ukuntu wasaraye. Ndi nshingiye ukuntu watubwirije neza. Ndi fantasy zakora mu bukwe zose ninje. Navuze indimi nka 50 ndi utereze kere pite kire amina. Naho n'umuntu tuvuganye ntabwo ari Imana tuvuganye. Abavuganye n'abantu mwihangane, dutegereze ibyavuzwe n'Imana. Mirimo yawe Mana yose irahebuje. Haleluya. Ibyo ukora byose Mana yose birahebuje. Imirimo yawe Mana yose irahebuje. Ibyo ukora byose Mana yose birahebuje. Ico kidutera Mana guhora tukuririmba, tuvuga ibitangaza imirimo wakoze. Iyo nibutse imirimo wakoreye ubwoko bwawe, intera kugushima imirimo wakoze. Naho mvuganye n'umuntu naringize ngo mbwira abavuganye n'abantu ngo mukureho, ahubwo dutegereze ibyavuzwe n'Imana. Haleluya. Data ubwo ngo ntahanye fanta, naho ni umuntu wambwiye ubukwe busigaje iminsi 2, badamuhamagaye ni muraho neza. Ati muraho. Narisobanuye ndi ni wa mukobwa wawe ndi wari witiranyije ukamwita umugore, narisobanuye we. Ati hanyuma se dufitanye ihe gahunda? Nti nyine uribuka ko wavuze ngo fanta ni wewe uzazigura? Ati ico gihe nabyemeye ndi mu mwuka, ubu mpamagaye ndi mu mubiri. Ariko ibwira Kuro ngo Kuro ngewe ntandukanye n'abantu, ngewe nzakujya imbere ahataringaniye haringaniye. Nzakenyuruza abami kugira ngo kenye ibihindizo by'ibyuma nzabicamo. Iyo kandi Kuro amarembo yawe nishake riba ryo gucuruza dodo. Amarembo yawe ntabwo azu. Ukomere Imana amashini bamutananiwe. haleluya. Impamvu Imana ikugenda imbere ni ukugira ngo iriture imisozi, ibije bigushaka bikubitane n'Imana. Naho abantu rero impamvu batujya inyuma, iyo uhuye n'ibibazo ahita asubira inyuma. Wasubiza amaso inyuma ugasanga yirutse kera. Ariko Imana yo ihagarara hagati yawe n'ikibazo, igatumbirana n'ikibazo. Uko niko byagenze Abisiraheli bageze Yeriko yari ikomeye. Yeriko ngo yari imenye dari, hejuru kuri dari hari atuye abantu 1000. Ariko Imana yo kabya ngo ntiyakangwa no gukomera kwa Yeriko, ihagacira ibyo yabwiye Abisiraheli.
Amen. ndashimira Imana idakangwa na Yeriko. Amen. Muraho. Yesu abwira abigishwa ati iyo nzira niyo nshaka. Abigishwa bati haranditse ngo danger damo. Uhegereye wa. Yesu ati ni njye utegeka urupfu. Bati Yesu harimo umuntu utera amahane. Yesu ati ubundi se utari wahura nanje yabuzwa n'iki gutera amahane. Mu byanzanye ni ugukiza abantu amahane, kabavunjira, gakuraho karande, kabahereza umugisha. Baramubwira bati Yesu iyo nzira irabujijwe, hari n'icapa Yesu ati agaciro mfite karemereye kuruta icapa. Ndashimira Yesu ufite agaciro karemereye kuruta ibyapa. Abanyumvise haleluya. Tegoshe de da. Imbaraga za Yesu zirenze ibyapa. Hallelujah, hallelujah. Icapa gitagaciro ariko imbaraga za Yesu. Baramubwira bati Yesu umuntu urimo aterana amabuye. Yesu ati yateranya amabuye tutarahura. Yateranya amabuye tutarahura. Amen. Baramubwira bati Yesu nta muntu uhanyura. Yesu ati nababwiye ko ngewe ntanyura aho abantu banyura. Aho bashangazi banyuze siho Yesu azanyura. No, ubwo nawe yaba ari shangazi reka. Aho banyuze ntabwo ari hazanyura. Ahubwo aho batashobora kunyura ni hanyura. Hanyuma Yesu ngo anyura kuri iryo rimbi wa muntu wari utewe n'ingabo z'abadayimoni. Aho guhagurukana amabuye, aho guhaguruka ari gusakuza, ngo arahaguruka araza yikubita imbere ya Yesu. Ngo aravuga ngo duhuriye he? Yesu umwana w'Imana isumba byose, kurahije Imana ntunyice urupfu rubi n'agashinyaguro. Kuko Yesu ngo yarakangaye dayimoni zimurimo. Zirangije ziridekarara. Nge guhanura ubuhanuzi bukomeye. Ibiguhiga byidekarare. Iyo byidekaraye buretse gucuranga, iyo byidekaraye ni ikimenyetso cy'uko byamaze gucika intege. Ubwo se muranyumvise? Iyo byidekaraye ni ikimenyetso cy'uko byamaze gucika intege. Ngo abadayimoni bari muri we baramubwira ngo turi ingabo kandi turi benshi. Kandi koko ngo bari benshi. Abahanga bavuga ko aba badayimoni bari 6,000. Yesu udakangwa n'ubwinshi bw'ibiturwanya ngo arabakangara. Baramubwira ati watwemerera ntutwice urupfu rubi, ahubwo ukatwohereza mwaziriya ngurube munyemerere mpanure. Ikiru cyose baca Yesu kugira ngo akubone yagitanga. Aba bantu ko batanyumvise ndabagira ndi uzi ko agaciro yaduhaye karuta k'ibindi biremwa. Buranyira Pasika nduta ingurube, nduta inka twavukiye rimwe bamaze kuyijya. Ubu nshaka na jara Kimironko nkagura agakoko. Isake ntiyaje kundega kubera iki ndusha agaciro inkoko. Niyo mpamvu Yohana yanditse avuga ngo bakundwa twe turi abana b'Imana. Umwana bafite 8, umwana afite umugabane, umwana ajyama aho ashaka, umwana arihirwa mini rival. Muraho neza? Abadayimoni babwira Yesu bati tubabarire, utwohereze mwaziriya ngurube. Yesu ati ubundi agaciro se k'uyu muntu kararuta k'ingurube. Yakoze balance, afata ubuzima bw'uyu muntu afashe n'ingurube, asanga ingurube ntabwo ziremereye, haremereye umuntu uzamukorera. Haleluya! Izo ngurube ngo zari 2,000. Ntiyakangwa n'ingurube 2,000 bingahe? Ahubwo agaciro umuntu umwe. Uwo muri kumwe mumbwire ngo nanjye nzagaharanira. Ico Yesu yakugize cyo kigutere kumukorera ntawe uguhasa, ntawe ukubwiye ngo wowe kabyarawe, ntawe ukunyeganyeje. Ico
kagukoreye agaciro yaguhaye, kagutere kumukorera, usirimbe ntawe uguhase, uze mu masengesho ntawe uguhase, ucuranga udakeneye ibihembo ku mwana w'umuntu, uvuge ngo icyo Yesu yangize cyo kinyemera kumukorera ntawe umpase. Muri hano ngo mukomere Imana amashyi. Baba dayimoni biroha mu ngurube. Ingurube zari 2,000, abadayimoni bari 6,000. Siko nababwiye buriya buri ngurube yakiriye abadayimoni 3. Siko nanje nzi imibare we. Buri ngurube yakiriye abadayimoni 3. Noneho ingurube kwiyakira birazinanira, birangira ziroshe mu nyanja. Abongere bati we data we, uyu ni muntu ki ukoze ibi bintu? Arebanye n'abadayimoni bagira isoni kugeza ubwo biroshe mu ngurube, kugeza ubwo ingurube ziroshe mu nyanja. Mureke mbabwire, umuntu warimwe abadayimoni 6,000 Yesu yasanze bataramwica. Uziko abantu batanyumvise di. Ariko ingurube kwakira abadayimoni 3 byarazinaniye. Reba hano, ibitarakwishe Yesu mutaramenyana, ibitarakwishe cyagihe utarabatizwa, cyagihe utazi indyo n'imoso, ibitaragushoboye ico gihe, ntabwo uyu munsi Yesu mwamenyanye bikigushoboye vuga ngo ntabwo bizanshobora. Tera haleluya nta kibazo. Umuntu abadayimoni 6,000 nubwo bamuraje habi, nubwo batumye yikeba, nubwo batumye acika mu bantu, ariko Yesu yasanze atarapfa. Ndafashijwe. Nubwo yaraye habi, nubwo abaswa n'abahanga bamwigiyeho, nubwo bashizeho ibyapa, ariko Yesu yamutabaye. Haleluya, haleluya, yamutabaye atarapfa. Ubundi mureke mbabwire, uko mwisi hari inzego, buri rwego rufite ico rushinzwe, no mu ijuru hari inzego z'abamarayika. Buriya mu bamarayika, Yesu we, hari urwego rwa mbere rw'abamarayika. Murebe hano mbabwire, noneho murangura ibombo ryo ku gati. Urwego rwa mbere ni urw'abamarayika bitwa ba Rafayeli. Ba Rafayeli bashinzwe kuturinda. Kwa kundi ubusinziriye, Rafayeli we ntago abasinziriye, niyo mpamvu marijo zitaja mu izuru. Aba bantu uko batanyumvise ndabagira nte? Nuko ngo iyo wowe usinziriye, Rafayeli aba ari maso. Kwa kundi igikoko kigenda mu nzu, Rafayeli aba ahagaze uruhande rwawe, akakibwira ngo uyu ni umwana w'Imana. Imbeba zikarya umuceri ariko ntizikure mu ijisho ryawe. Kubera iki? Umuceri bawugura mu isoko, ariko Yesu wowe yakwise uw'igiciro. Haguruka umuterere haleluya. Ashinzwe kukurinda. Niyo mpamvu urota ariko ntuhananduke ngo wikubite hasi upfe. Harakurinda. Vuga ngo uzi ko hari byo we. Ariko man, titwisone dai. Hari urundi rwego rwa kabiri rwitwa ba Mikayeli. Ba Mikayeli ico bashinzwe baraturwanirira. Inama zigaterana ngo wicwe,
baje kwanzura ngo bati ntuza azatuvamo. Ntabwo ari ntuza uzabavamo, ahubwo marayika Mikayeli. Mikayeli we ngo hari n'igihe azana ubuhiri. Ndikumva mfashijwe. Mikayeli ngo hari igihe azana n'ubuhiri, akabanga aho kugira ngo Beatrice apfe, abarozi 100 barapfa. Hawataho kugira ngo Vestine apfe, harapfa ibiyoka 1000, kuko ibiyoka ntibizajya mu burya wewe ntambara gufite zakurwanirira. Bantuza baba barakwishe, ibiguzi bafashe bari kukurangiza, ahubwo hari marayika. Vuga ngo amena. Nubona ko nibagiwe Yesu zanyibutse byabyuya byawe wabize kubwanjye. Ndirimbye nk'abakecuru. Ubona ko nibagiwe Yesu zanyibutse byabyuya byawe wabize kubwanjye. Ari mu biti nijoro ubw'ibyaha byanjye aragushenjaguye. Haleluya we. Ubona ko nibagiwe Yesu zanyibutse ananiwe cyangwa murekeraho. Oya, ayo mazi yanzanire rwose, Imana yarabimbwiye. Twebwe aho tuvuka twabonaga imodoka tukayiruka inyuma, agacupa bakatujugunyira agacupa karimwe amacandwe, ariko bari kuyanzanira. Amuzanyibutse byabyuya baba we kubwanjye. Ubona ko nibagiwe Yesu zanyibutse byabyuya kubwanjye. Murekeraho. Hari urundi rwego rwa gatatu rwitwa abagaburiye. Abo bashinzwe kutuzanira ubutumwa, akakubwira ngo uyu munsi urashonje ariko ejo uzarya. Ubona ko nibagiwe Yesu zanyibutse kubwanjye. Murekeraho. Amen. Ko Mana we, Amen. uyu mupapa uyu wowe ngewe mbonye imbere yawe. Ko Mana mbonye wari ufite ikarito, ariko iyi karito yaratobotse utazi ko yatobotse. Ibyo wahahiyemo nabonaga bigenda bigwa buhoro buhoro, ariko mbona haje marayika ababazwa nabyo. Aravuga ngo icyambere ibi bintu yabivunikiye, icya kabiri ntabwo azi ko biri kumeneka, icya gatatu arabikunze. Mbona azanye ikarito y'icuma, ayizana iremereye kuruta iyo wari ufite. Arakubwira ngo kandi irimo iby'igiciro biruta ibyatakaye mbere. Iri yerekwa rirakomeye. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo niyiguteye inkunga kuruta uko iminsi yashatse kugusubiza inyuma. Maze rero abayobozi nabo ntabwo bampaye amasaha, cyokora ndi kubareba nkabona bari gufashwa. Umuyobozi wa gahunda ndamukunda, nzanamusura.
Yesu zanyibutse ndabyuya ai baba we kubwanjye Gabriel Hela at the conifice ni uza akakubwira ngo nubwo utari wabya ariko uraje ubyare. Abungeri babonye ibibaye baravuga bati dushingiye ku makuru y'uyu muntu nta cyizere cy'ubuzima twari tumufiteho, twari tuzi ko umuntu azapfa agashingurwa muri iyi mvabamo. Ibi biradutangaje, nta wabiceceka. Tuje kubibwira abo mu mudugudu igitangaza Yesu akoze kivugira wowe utagitangiye amakuru. Muranyumvise? Kanongere ngo hanurire ikigeragezo cyose utagizemo uruhari kirangira ukiri inyanga mugayo. Kanongere mpanure ikigeragezo cyose Yesu afitemo inyungu aragisapotinga. Bivuze neza? Aragisapotinga. Dusanyibutse ndabyuya dose wabize kubwanjye. Noneho Amen. abungeri b'ingurube baravuga bati twari tumenyereye umuntu uratanga paracetamol, ntabwo twari twakabonye umuntu urebana n'abadayimoni bagahunga kugeza ubwo tugize igihombo. Baravuga bati ntabwo twabiceceka. Baragenda baja mu mudugudu basanga abantu bari kunywa inzoga bati murekeraho dufite amakuru agurishwa. Abari kunywa inzoga bati amakuru yaryoha kuruta urwagwa nayahe. Abungeri bati ntabwo muzi byabaye. Hari umugabo dusize aha hirya ari guhura n'umunyamuruho akamuvunjira akamubera umugisha. Bati sobwo mwaduha urugero. Ati ntabwo urugero ruri kure, wa muntu wikebeshaga amabuye muramuzi. Abandi bati wa wundi sobaga mumva. Abungeri bati nuwo nyine. Ese byagenze gute? Abungeri bati dusize yicaranye n'umugabo witwa Yesu. Abandi bati ntagiterana amabuye. Abungeri bati guterana amabuye noneho yambaye na costume. Abari kunywa inzoga bati muvuze ngo iki? Abandi bati dusize yambaye congo ragadi timba. Abari kunywa inzoga bati reka tubanze tuje kureba uwo mugabo. Ubu uri gukangara abadayimoni yashobora kudukizira ari inzoga. Bagatereka inzoga bati twumvisha urusha agaciro inzoga. Noneho abungeri bakagenda mu tubyiniro bati mube muretse guceza. Bandi bati none ko umuziki uryoshe. Abungeri bati dusize hano hirya umugabo utanga uburyohe butari ubw'ijoro rimwe, ahubwo abavuye mu kabyiniro bati we niwe ho wateranaga amabuye. Ndati ninje none ko wateranaga amabuye. Ndati nuko nari ntari nagahura n'uyu mugabo. Hasi y'amabuye wateranaga. Ndati uyu mugabo yayafasha arayabika. Iyi myenda si wayikuye. Ndati iyo uhuye n'uyu mugabo ibyacu afite aho yabibitse. Mureke mwumve ibyawe Yesu afite aho yabibitse. Mukomera amashini butananiye. Baramubwira ati se ufite ubwenge? Ati ndabufite rwose. N'icyongereza ubu nashobora kukivuga. I love you. Bati ko duheruka atarageze mu ishuri ra. Undati uyu mugabo turi kumwe ni utanga ubwenge. Bujya mu ishuri bigisha ubumenyi. Ubwenge butangwa n'uyu ndi kubabwira. Mumukomera amashi, mumuvugirize impundu. Haguruka utera akaruru. Murekeraho amasaha aragiye. Bati kandi Imana igukijije umugongo. Amagufa yawe y'umugongo yarari guhusanya. Imana irongeye
yewe mureke dusoze. Bamwe bati niko se burya se nawe warushoboye kwitonda gutya undi atuyuhuye n'uyu mugabo amahana arashira. Muri bimwe bigaragaza ko wahuye na Yesu nuko babona warahindutse. Mundeke ndirimbe nahuye na Mesiya. Urano Mesiya si bisanzwe uwahuye nawe ahinduka musha. Handi mwari muzi narahindutse ubundi musha. Hari ibitero byari bije kukubuza amahirwe kuko mbonye uri kuzamuka esikariye bikagukurura, ariko ukuririmbye indirimbo ngiye kubona mbona haje amaboko. Amen. Abanje gukubita yayandi. Amen. Amen. Mbona agushizemo ibintu bimeze nk'arasoro. Wazamutse esikariye wiruka, ngiye kubona mbona uri ku kibuga cy'indege. Amen. Ugiye gutumirwa, ugiye gutumirwa, ugiye gutumirwa. Amen. Amen. Kandi Imana irambwiye ngo umugisha wawe ntabwo ari uw'umwaka umwe, si imyaka 2 uzawusaza. Amen. Amen. Orekeraho haje umucuranzi ntari imenyereye ariko ari kuncurangira neza rwose. Noneho abatari bazi ko uyu muntu azakira ngo batungurwa no kubona nawe yambaye costume. Muri bimwe bitera abanzi bacu nuko tubona uko batari batwiteze. Kabati ndamuzi ni mwene runaka, iwabo nta muntu ukomeye wigeze aturukayo. Twiringiye umugabo ukomeye. Batungurwa no kumubona akize. Babwira Yesu bati tuvire mu gihugu. Wa muntu araza atarika abantu bazi guhangara. Umugabo ntoraguye atitaye ahansanze. Umugabo utambajije ibyaha ababyeyi bakoze. Untoraguye atambajije amashuri. Baramwirukanye kweri. Avuga ati nje nshingiye ibyo nkoreye. Ntabwo naba nk'abandi. Twebwe dufite ibintu byatuma tutagushwa n'ubusa. Nubwo bantuza babifata nk'ibisanzwe, twebwe tuzi ko bidasanzwe. Mu buzima hari byiza tubona tukabifata nk'ibisanzwe. Ola sitagoreva byari bikwiye nakubaho. Nyamara burya hari Imana isumba byose bikora. Ingabo ashimwe. Amaso yacu yabonye byinshi, amatwi yacu yumvise byinshi, intambwe zacu yazaguriye kumukorera. Tela aseta kolefote dai. Korani imbabazi agira nibyo bituma Ole shaido kemas. Ndikukumva mwami wanje. Twifuza Uwiteka ashimwe. Ashimwe. Aravuga ngo nshingiye ko ntawe ari kungirira imbabazi. Nshingiye ko ntawe ari ukinsura. Uravuga Imana neza. Nshingiye ko nanjye ntari niyizi. Yobu yaranditse ngo iyo niyibutse ngira ubwoba. Aravuga ngo nshingiye ukuntu ntoraguye ukaba warandinze, mbonye ibibaye ku ngurube, nge wandinze ntarakumenya, ubu maze kukumenya ntabwo wansiga. Wabwira Yesu ngo aba bari kukwirukana nabatazi. Nabatazi gutungira umuntu mu mujyi wa Kigali abantu baramuhaye iminsi. Nabatazi ko uzamura izina ry'umuntu irya se ritararenze umudugudu. Avuga ati ngewe turajyana. Icyo nkundira Yesu aramubwira ngo hoya. Haje abari mu kabyiniro k'i Kigali
ariko n'abatuye Nyamasheke bakwiye kumenya ko ndi umwami. Ngutwaye ba nyogosenge bakwatuyeho ibintu bibi, ntabwo bamenya ko wakize. Genda ubwira abantu ibyo nagukoreye, ko nakize, ko wakize. Yesu ashimwe. Ndashimira Yesu udusubiza agaciro ibyo kutwambura agaciro bigihari. Unama, humbika amaso yawe, kora urugendo shuri rw'ubuzima. Burya nawe wari kuba nka Ntuza. Iyo ikora ku bwonko gato, nawe wari gutoragura amashashi. Hari ibimenyetso wabonaga kugiye guseba, Imana ihagarara hagati yawe n'igisebo. Aho wari uri, aho iminsi yagushize, nta wari kuhagukura. Ari kugira amahirwe, ugira amahirwe. Yesu atesha agaciro imivumo bakuvumye, aravuga ngo nawe uri mu bo. Ndabizi ko buri wese amaze kwitekerezaho. Ngaho murebe hano, murebe hano. Tugiye kubwira Yesu ngo Yesu, dufite impamvu zatuma tugukorera ntawe uduhasa. Burya ineza yawe ntabwo ari iya none gusa, irasanzwe. Iyo hataba ineza yawe, mama yari gupfa ntwite. Iyo hataba ineza yawe, yampanuka y'imodoka, nanjye hanjye haba haribagiranye. Iyo hataba ineza yawe, ntabwo mba ndi umuvuga butumwa.